ku itariki nk'iy'ukwezi nk'uko ndibuka imyaka iranze ibaye uruhererekane, iminsi itazibagirana mu mateka y'ubuzima bwanjye. Umunezero wose nari ntegereje wabaye ibihe nifuje kandi ntatekereje. Iyo nibutse ibihe byiza byose twagiranye na bumwe mu buryo wanyitagaho buri gitondo na buri joro, ya magambo meza yuzuye ihumure wahoraga umbwira, igihe twasohokanye ukandira imbere z'abahanzi bagezweho nkumva umutima ukozweho. Ibyo bihuzo byanyibagizaga umubabaro wa mbere, byanyerekaga icyerekezo gishya cy'ubuzima, bikankuramo irungu n'ubwigunge nahoranye. Maze disi kuko wabikoraga mu buryo budasanzwe kandi bwihariye, byatumaga ndushaho kugenda nkutandukanya n'abandi babayeho bose. Ni ukuri wari warampinduriye ubuzima. Umunsi umbwira ko nkunda, nararaga nicaye bugacya. Umutima wanjye wari warananiwe kwihangana no kubyakira. Byanteye kujya ndara mu majoro yose ntasinzira kubera kugutekereza. Najyaga ncika intege ku ishuri no mu kazi bikanga, nkumva mbuza amahoro. Nubwo nakomeje kujya nihagararaho, burya nta bundi buhungiro nari mfite. Nguko uko ibihe byaje kumpinyuza, nuko nsama nisanga narirekuye, narakwihaye wese ntacyo nsize inyuma. Kuko icyizere wanyerekaga muri iyo minsi ya mbere cyanteraga kubona urukundo rudasanzwe n'ubuzima bwuzuye umunezero byari bintegereje. Uko iminsi yashiraga indi igataha, n'isi y'abazima burya harakaba abakunzi, harabaye ntihakaba abatunzi. Muri njye nakomezaga kumva igisa n'integuza y'itangiriro ry'ubundi buzima, simbashe kumvirana. Nibwo natangiye kumva meze nk'uwatewe atunguwe, mbona ikirere cyarahindutse, iminsi yanjye ibudeka ikibunda, ntangira kumera nk'uwo barangira. Inzira zari zihariye ari nyabagendwa, zisa n'izimaze imyaka n'imyaka zarasibamye. Ntangira kunanirwa no guterera aho nabonaga ikibaya, aho nkahabona imisozi n'udusozi. Inzu ya wenyine, ishavu, umubabaro, ubuzima bwuzuye irungu n'ubwigunge, buza bwinjira budakomanze nk'imbeho yo kuri karisimbi. Numva ncitse umugongo, ijoro ritigeze urusaku ryatangiye kujya riba rirerire. Ubwo natangiye kwibuka ko nari narabonye ibimenyetso na mbere kose bimburira, niyumvamo iherezo mbere y'itangiriro. Ariko urukundo wari warabibye muri njye n'uburyo wari waranyigaruriye, kudakenga byaranyibye bintera kudakinga ngo nkomeze, maze nshidikanya ku byo nabonaga byari bidashoboka kuri we ndetse no kuri njye. Kumva ko hari undi wakuntwaye sinabirotaga no mu nzozi, kuko numvaga ari Imana yakumpaye. Narihanganaga wenda hari bizagera aho bishire, ariko narangaye nkinga nisanga umutima waramaze gukonja. Nkagukomeza kandi warigendeye, umva ngufite ariko kancika nkureba. Zanzibutso twageranye zose numva zibaye nk'inkugi imenetse. Uko njya mu buriri bukuzura amarira atemba nk'umugezi, nkabura umaza ngo ankize y'intimba. Ibitekerezo nka ubanza ari ibyagombaga kubaho, ahari ntiyari wowe, ubanza ntari mwiza, ibyo twibanira ijoro n'umunsi. Nagiye nkurizamo kurwara umutwe wa hato na hato, nkagira umuriro mwinshi. Nataye umutwe ndetse n'umpamagaye wese nikanga ari wowe. Inshuti, imiryango, sigaye narabayobeye, bambwira ko nahindutse cyane kugeza n'ubwo ntakibuka n'izina ry'imfura yawe. Nategereje byibuze n'ijambo rivuye kuri wowe ngo menye aho nakosheje nikosore, ariko amaso yaheze mu kirere. Ya mafoto yacu yo mu minsi myiza yacu ya mbere n'andi yo mu buto sinkiyabona.
abantu benshi batandukanye niko bagiye basimburana mu buzima bwanjye bagasiga umuryango ufunguye. Ubu nsigaye numva abantu bose ari kimwe kandi umugambi bose bafite ari uwo kuzansiga mu bikomere. Mbese kwizera utari wowe byabaye nk'inzozi kuri njye. Yewe numva kubaho mu isi y'abazima ntacyo bikimariye ntagufite. Nagerageje kukwikuramo birananira. Gusa kimwe ntazibagirwa ni uburyo wibagiwe vuba ibyo twaruhanye ugasenya urukundo twari twarubatse. Uzanyibagirwa ariko sinzakwibagirwa. Imvizi zarinda ziba uruyenzi. Reka ndekera, ndumva agahinda kanshengura umutima. Sheri, Imana izaguhembera ibibi n'ibyiza byose wankoreye, izaguhane kuko wambabaje. N'igihe naguhaye cyose nkakwitaho, izaguhane kuko wahemutse, yongere guhane kuko wansize nari naraguhaye ibyo nari mfite byose. Ndagukunda, numva nkigukunda nubwo wagiye. Ariko koko buriya nacumuye iki? Ni iki nakoze cyatumye wanga kumbabarira? Sawa, urakoze. Genda usuhuze famiye n'akakana kanyu gato kahundaga. Urabeho, tuzahurire mu bundi buzima.